reka manze ngusuzana wose uherereye kuri uno munsi mwiza nyine imana yabagenye ngo twishimiremo ndetse tunezerwe ni Blaise Jacobin ndetse na DJ Colombe turi ku munsi wo kwa kane umunsi tuba twamaze kujya muri weekend of course Jacobin be quiet the fresh uyu munsi noneho no kuntu meze neza ejo abantu barakumbaje byatari babwiye ko ari ibintu by'ubuzima nyine wari urimo ngo nawe atari wowe wasanga nyine ari ikintu cyo kuvuga neza n'ubwo ibintu wavuze utambeye oya ni kwa kundi navuze kurwaye bisanzwe tuntu ikibazo ntabwo navuze nyine ibyo ari byo by'urwaye ariko nta n'ikibazo ndizera ko ukomeje kugubwa neza reka tubasuhuza hose muherere mu mpande zose z'igihugu cyacu ndabizi kuba wakize ndabizi kuba wakize kandi wamaze no kugera ku kazi abantu baba babibonye uyu munsi rero tugufitiye umugabo bita EDOUCE Softman umwe mu bagabo bari gukora mu gihe abandi bari mu kwirinda COVID-19 bari mu rugo ariko we abana video ari kuzizana ama audio ejo muri aradukubise abantu rero bahoze babimbazaho iyo ndirimbo muzamutumira ryara ari kurumva mu wamushonje mwishiwe reka mwakirire umugabo wita EDOUCE Softman kuri uno mugoroba mwakire tunamubaze amakuru ye ndetse n'imigabo n'imigambi tukiva muri no coronavirus EDOUCE be quiet fresh sana kabisa karibu bro asante sana meze bo cyane uyu munsi ni ukuvuga ngo hari ukuntu wadufunze reka tubanze tuganire gato ariko duhera kuri shoe game tugiye ikintu bita shoe game tubanza kureba kwanza ku rukweto kugira turebe duse ahendwa gute cyangwa se ikofi bimeze bite ahendwa gute iriya nkweto icyo nzi buriya yayikuye muri etajeri ariko nawe ndabona ariko wambaye inkweto za by the way inkweto ni nziza cyane inkweto ni amafaranga nayo ari nko muri amerika byaba ari salamu reka duhere ku nkweto ya EDOUCE Softman reka tujye kuri shoe game EDOUCE inkweto yawe ni ubuhe bwoko kugira abantu bayibone neza ni Air Force ego Nike bisanzwe amafaranga ntabwo ari menshi se araringaniye araho ngaho araringaniye urateri ishya ariko romba ariko tu Colombia agomba kumutekereza no kubwira niba amafaranga yawe Colombia yakinga umujinya mwiza Colombia yayigondera nta kibazo nta kibazo ku buryo abantu bari kuyireba hariya abantu ba DJ bameze neza afite coffee inkweto yawe ni Nike ifite ukuntu ibengerana mu kuntu noneho wareba ugasanga ni umwera ariko inabengerana ngira ngo abantu bari kuyibona ni inkweto nziza cyane wenda baratubwira voila urayibona ukuntu imeze neza ni inkweto ya Nike y'umweru inkweto kabisa ubona iri mu mafaranga atari makeya reka tunze tumenye EDOUCE ino nkweto n'amafaranga angahe igiciro wenda amafaranga makeya atari ukuvuga ngo wenda tujye guhamura abanyarwanda nushaka kuvuga estimation impuzandengo kuko iyi nkweto irahenze bro ndayiguza amadolari ijana hano mu Rwanda cyangwa oya ntabwo ari mu Rwanda ya ntabwo ari mu Rwanda kabisa kuko ari mu Rwanda yarumvikana ko ari umwaka wose kugira ngo koromba zayi ngo yose yagahinda ko kuko ari ukarara ariko ndamukisha ndeko ya mera neza umuziki wowe mu gihe abandi wenda barimo ba producer abo ziyeze no muri studio twatunguwe nuko wenda ufite n'indirimbo nshyashya ahanini niho ubutumire bwitayeho cyane ariko indirimbo yawe EDOUCE wenda uramaze uyitubwireho tumenye izina ndetse tunamenye na idea yaje gute kuko wasanga kenshi abahanzi burya baririmba na true story usanga yahitamo araza no kutubwira iyo ndirimbo yakozwe mbere cyangwa ari ibyo yakwepye inzego z'umutekano amavideo yakozwe reka maze mvuge ku ndirimbo indirimbo yitwa nahitamo nahitamo iri muri stili ituje kuko nizo maze iminsi mpugiyemo ndi gukoraho cyane indirimbo zituje indirimbo y'urukundo ndirimba nyine nk'umuntu uri mu rukundo njya amagambo abwira umukunzi wanjye hamwe amukomeza mu icyizere cy'uko donc turi kumwe ubuzima bwose indirimbo nayikoze before ya lockdown nayikoze mbere yuko bitangira nta nubwo nari nzi wenda ko arimo bigana gusa narabisomaga kuri internet nkabona cyane bimeze nabi ibintu nk'ibyo itari ariko njye birumva nari nkeneye indirimbo ngomba gukurikiza ni wowe yari maze iminsi iri hanze bimeze neza so mpita negura rero nahitamo mbere y'uko ibintu bitangira audio yari ihari turashutinga video ahubwo tukimara gushutinga niho twaheza twinjira muri karantina kabisa reka maze mubaze how do you feel kuba you are dropping something man muri ibi abahanzi benshi
bari stack nako bafite n'ukuntu umwana bamuvinga tu nkeka ko ari produit nako bafite muri studio wowe urumva umeze ute tu kuba wowe dropinze ashize ukwezi badufunze ngirango nkabakozi cyangwa se corona nyine twibasiye hano mu Rwanda wowe urabyumva ute tu kuba wowe dropinze ndirimbo muri kiki abantu bari noneho no mu rugo bameze neza ni muri kadri ko bafashanya nyine kuguma mu rugo neza urumva niba indirimbo yari hari kandi ngomba kwishyira hanze ntabwo nagomba gukangwa n'ibyo turimo kuko n'ubundi niyo twaba turimo muri bimeze gutya ntabwo abantu ntabwo babura kumva byose umuziki igihe cyose urumva twagomba amaradiyo tuba tureba amateleviziyo telefone zacu YouTube n'ibintu twirirwamo cyane ntabwo rero ko duyifite nta mpamvu zo gutinya kwishyira hanze kuko n'ubundi bituma abantu batayikurikira n'abatayumva n'umishinye nta kibazo ni kahubwo kare ubwo bayiha umwanya ni nawe ubwo ubutagatinze neza kuko bayiha time bari mu rugo hari igihe umuntu aba ari mu kazi ntabona umwanya wo kumva indirimbo agatahinaniriwe itagitangira cyane cyane ko n'umuntu tuvangamo na YouTube ariko ubu ngo abantu bari mu rugo nubwo atari byo tubifuriza kuguma mu rugo bitewe n'ibihe turimo ntabwo ari byo tubikoze ariko ni nabyo ari byo tubifuriza muri iki gihe niba bagumye mu rugo ni ibintu biba byatubwiriye nk'isi yose kandi tugomba kubyubahiriza kugira ngo turusheho kwirinda so njye nabonye nyine ngomba kwishyira hanze kugira ngo mfashe n'abantu mu gihe bari mu ngo zabo bumva akazi iki so ni muri iyo sansi EDOUCE tukiri ku ndirimbo indirimbo ni nkuru mpamo ni byakubayeho nahitamo cyane umukunzi kuko hari n'indi nkuru ndi bukubaza y'umukunzi bijyanye n'indirimbo yawe nshaka kumenyaho byinshi iyi ndirimbo ni true story cyangwa indirimbo nyine nko kwitwa nahitamo igihe cyose ifite umuntu wahisemo nkuriya nyine bari kuvuga muri no misi nyine biri behind ifite umuntu wahisemo ubuzima bwawe bwose kumva ko uri umuntu mugakubanamo kabone niyo bwana hinduka bakaguhitisha amati ubuzima bwundi tugiyemo n'indi muntu ushaka kubanamo nawe ni wa wundi kuko niwe uba warahisemo guhitamo umuntu burya ni ikintu cy'ingenzi cyane kandi cy'agaciro iyo wamaze gucuza ingoma n'umubwira ati uyu nguyu niwe muntu wanjye niwe muntu tugomba kubana mu buzima bwose niwe ugomba kumbera umugore niwe ugomba kumbyarira abana uwo muntu uba warahisemo ni umuntu w'ingenzi kuri bo so nanjye rero nabonye ntabwo ari true story kuri jyewe nta just ni inspiration yaje bitewe n'uko mbona abantu babanye abantu bari mu rukundo kubona umuntu arimo areba amaze imyaka cumi n'inga abana n'umuntu kuko yamuhisemo nyine yamuhisemo niwe amurutira byose nashatse rero gukora iyo message kugira ngo mfashe abantu benshi bari mu rukundo n'abateganya kurujyamo kugira ngo bamenye guha agaciro iyo bamaze guhita umuntu uba muhisemo yaravuze ngo yahimbiye abandi bahanga ari hanyuma iyo uhimbiye abantu wowe warumvise nyir'ibitekerezo ku bantu ibyo bavuga bikaguha inspiration muri iki gihe abantu benshi bari kumva indirimbo cyane n'iyawe irimo isohotse muri iyi minsi mike abafana bawe ubutumwa bari kuguha barafashijwe cyangwa hari icyo waburagamo imaze two days iminsi ibiri indirimbo isigaye imara umunsi umwe abantu bakaba bayumvise bagatanga na feedback feedback ni sawa cyane kuko indirimbo nyine iri kureba cyangwa se indirimbo iri kwakira urareba ukabona ko imeze neza kabisa navuga ko feedback ari sawa abantu urahamagara kuri telefone abanyandikira kuri social media zanjye nkoresha bakambwira ko indirimbo bayakiriye niyo ngiye kuri YouTube nkareba ukuntu iri kurebwa binyereka ko indirimbo yakiriwe neza so navuga ko nyine feedback ni sawa nanjye nyine biramotiva bikanyereka ko message nifuzaga gutanga ku bantu banjye yakiriwe imeze neza alright mbere y'ibintu byose hari abantu batangiye kunyandikira bambwira ati reka tubanze turebe iyo ndirimbo iyo ndirimbo ni ubuhe bwoko reka tubanze tuyirebe kuko na comments nyinshi na DJ Colombe arahita aboneraho none kubaza kuko harimo ibintu DJ Colombe yikundira DJ Colombe harimo ama colors yikundira ya skin akunda reka tubanze turebe wenda nabonye ejo bundi ariko buri muntu aragira ideas nkubwira ko ushobora kuduha DM kuri Instagram cyangwa se ukatwandikira kuri iyo telefone uri kubona ni SMS cyangwa WhatsApp guhamagara twebwe ntabwo bikunda none reka tubanze turaka karimbo duhite tugaruka twihuta cyane mwibutse ko ari The Play kuri BTM TV ni Blaise na Jacobine na Colombe turi kumwe na Softman EDOUCE umwe mu bagabo bakoze muri iki gihe abandi nyine bakiryamye Trésor na karirimbo keza cyane kuva kwa EDOUCE Softman yakubwaga ngo nahitamo wowe nanjye rero ni ukuvuga ngo nahitamo mwebwe mudukurikiye kuri uno mugoroba EDOUCE ibibazo ni byinshi cyane uyu mumisi urimo hano ko mbona akazi bro ameze neza ako mwana kuki abanzi bagira amahirwe ni kwa neza uzamunsi wundi banye nshaka gukora ntarya ni korapo cyangwa kujya muri video ya sure muri video ikibazo se ndishura cyangwa ndishurwa uzishura
Turuko nari ko. Oya wowe nako bazakwishyura kuko ari wowe ubishaka. Edouce. Reka tujye neza. Uyu mukobwa ko mbona kazi bana. Sinzi nange ahantu ndi kubona muzi uyu mukobwa abahehe. Ni muntu ki kuko ndabona ebana modeling abirimo neza. Ni acting fresh. Yes, ni mu modo. Ego. Mu modo kandi modo beze neza. She's international. Kabisa. So ariko afite ibintu bya fashion akora afite company. Kabisa fashion. So urumva rero twarahuye turamenyana nayo nko kudupanganya ni gukora na business. Bite no kwari cyari hari ikarite nabonaga aho mbona ko dukoranye byawe byiza cyane. Bishobora kugira bimfasha. Ndetse nabyo kaje bimufasha kuko ni ibintu byana nakazi ke cyane. So dupanga gukora na gutyo nyine. Aho si coffee warayibonyera umuntu umeze gutyo. Ibintu yo ushaka ibintu byiza uravunika. Baravunika. Edouce nabyoroshye. Edouce, reka twihute. Hari ukuntu uvuze ko ari mu bintu by'imideli. Hari inkuru iri gutrending on Instagram ivuga ko ufite umukunzi. Ndetse ugeze no kubibona aho abantu bari kuri Instagram wenda baze no kureba Edouce Softman bamurebeho baraza no gusanga iyo nkuru iriho. Hari ukuntu biri kuvugwa ariko ngenda nziko wenda umukobwa bavuze ari nawe uri bukoremo hano. Umukobwa bita Mimi Mirage mu Edouce watunyuriramo gakeya byishimano bigeze. Biri kuvugwa. Abahanzi n'ikintu cy'urukundo bihagaze bite kweri muri no minsi gusa nta kindi twakora niba Mimi Mirage kuko harimo akantu watunyuriramo niba ntako basuzahitemo niba adafunze umutwe yanatubwira n'umugoro wa seko nta kibazo icyo bitwaye I'm not feeling. Bwiza ni izina ry'umuntu ndetse n'amashira ni izina ry'umuntu bwiza yari umukobwa akamukobwa umwana wa mashira barabona bigami bwami kwa mibambwe tujye mu kinyarwanda urumva yari umukobwa mwiza cyane mwiza ku musozi waho babaga nyine buri mugabo wese wamucagaho cyangwa se buri musore wese yifuzaga kuba yamugira umugore ibo bifuza ko waya mugira ngo rebakabana kubira ubwiza bwe yari afite nta mutipe wamucagaho nyine atamwifuje urumva rero umuntu yari mwiza cyane kabisa yari mwiza wenda histoire ndende cyane wenda abantu bazabishakira amatsiko bagende basoma umugani bamenye n'icyo bisobanuye ibintu nk'ibyo nuko wenda byajya bigenda ariko yari umukobwa mwiza noneho buri muntu wese akamubara amwifuje yashaka kumugira yarateye amabengeza n'akarombe urumva rero nashatse ndiye gufata ubwo bwiza mushyira mu ndirimbo ndavuga n'umuntu wanjye tuza kudashira irora n'irongorwa buri muntu wese amubona yakwifuza kumugira umugore umwana atera amabengeza gute kugenda ntizorokera Edouce ari umuntu wundi utwandikiye ngo ngo mutipe ni fresh cyane ngira ngo turi kumwe gatanu kuri gatanu yitwa Claude abari ahantu bitaye Rukoma Remera Rukoma aravuze ngo banatunyurizeho ka karirimbo ngo yitwa urushinge ngo nako turagakunda urushinge ashaka kapela bakubitira kandi ubupfa abantu bibere ku ngoro kuba bumve niba niri jwi ari n'iryawe ejo bundi butazabishyuka twatwaraturi Iyunkoze homera ngute urushinge twahuza amasonkirebera si Iyunkoze homera ngute urushinge twahuza amasonkirebera si kuko mbafiti soni yelele yo I need a lover, I need a heart to be your lover.
Siko byabi nabanzi bacu babishoboye wala nubwo nubwo tuba tutemera barishoboye abanzi bacu barabishoboye kabisa EDOUCE uri mu banzi kabisa konzi kabisa uri mu banzi bacu yabakora kapera ukumva ni ryajwi abenshi ntago ntago tubizi neza hari umuhanzi ubira ngo ririmbo kumva biracyagoranya mukuntu nta kibazo ufite EDOUCE siko mona kibazo mufitiye ni byinshi ntabwo byabura cyane ko nyina bayaje hano kugira ngo adusubize subirize abanyarwanda baba batwiye ariko tukimara kubona no video twakwibaza nk'iyi video yakozwe nande ya twaye amafaranga ngaya twahere ku nkweto ako nahari nabonye hari harimo hari ibintu byagaragaye wari wikoze hari harimo hari ibintu bimeze kofi ya twahagaze bwuma video yakozwe n'umugabo witwa Bobo Chris niwe turi gukorana muri iminsi nawe koze iyo mperuka gusubira nzi twa ni wowe niwe wakoze iyingi nahitamo harimo n'uri ya mu modo yitwa Jun nawe abantu bashobora kujya ku Instagram bashobora kumubona bakamenya ibikorwa byakora kuko nawe afite ibintu byinshi agenda gusangiza abantu location twakoresheje hari abantu benshi bari kumbaza nk'aho ari mu Rwanda ari mu Rwanda yes ni mu Rwanda mu Rwanda afite ahantu henshi heza cyane ho gukorera amavideo ni mu Rwanda ibindi wenda sinzi costi indirimbo ya costi indirimbo nto tugiye ngo bye akenshi abahanzi batakubiye ngo twari utuntu twinshi ngo sinzi twari twinshi n'ubundi ntago bakubeshye ntago bakubeshye n'ubundi kuko byari byo byose konte yawe niba iriho ibihumbi 100,000 ugasanga usigaje ho 20 umenya yo wakoresha sibyo rana niba ariho miliyoni 7 ugasanga asigaye ho 3 ubuzi Kenya rwose zagiye mu icyo kiye video nawe yireba ushobora kwihagaciro nk'umuntu mukuru kanariza akavuga ati nundi ushobora kuba yihagazeho cyangwa itihagazeho kabisa twashizemo ingufu kugira ngo nyine dukore ibintu byiza kuko ushobora gukora ibintu byiza nyine ushyiramo ingufu uranavunika kandi burya nicyo tudusabwa nk'abahanzi umuhanzi agomba gukora ibintu byiza akabyereka abantu iyo wabonye ari byiza nibwo avuga ati uyu muntu tugomba kumusapotinga kuko ibintu byo bimeze neza kabisa ntabwo mvuga benda ngo indirimbo atwaye ngo miliyoni imwe cyangwa miliyoni ebyiri gusa ni indirimbo imeze neza ihagazeho ku buryo muri izo mvune zose nta kibazo muri izo mvune zose wabonye kuri iyo ndirimbo urateganya gushyira hanze indi ndirimbo ryari ubungubu nyine ni ukubanza gusunika nahitamo kuyipromotinga ikagera ku bantu ugira cyane indirimbo nshya cyane ariko kuko njye ndi gukora kuri album yanjye album ya kabiri bisobomba mfite proje nyinshi cyane ngomba kugeza ku bantu uyu mwaka nibigenda neza wenda tukava muri ibi bihe korona inarangiye korona nayo ikaduha agahenge ibintu biza bimeze neza cyane so urumva rero ntabwo navuga ngo ejo ndakwinda indirimbo ushobora no kubona mu gitondo n'izindi hanze kuko iyo uri gukora ufite purpose runaka urakora cyane bisa EDOUCE ari umwe mu bahanzi bafite ngo yiping hishe ngo birahisha ahantu ngo birahisha ariko rero nibyo kuko tubibonye ni ukuvuga ngo video isohotse muri iki gihe tumaze hafi abanyeshuri bagiye kumara ukwezi n'ibyumweru 2-3 twebwe rero ni ukuvuga ngo ahubwo turatunguwe kuba indirimbo yasohoka muri iki gihe oya kuba indirimbo yasohoka muri iki gihe ntabwo muri twe tuzi kubikora niyo indirimbo yari ihari abahanzi nyarwanda bari baravuze indirimbo yari ihari rero ntabwo nari kubura kuyabara ntabwo nari nzi ko bino bihe tuzaba tubirimo njye nakoraga nyine nk'umuntu uri gukorera abantu ntazi ngo tuzaba turi mu bihe runaka periyodi niyi nari nzi ko nyine ibintu bimeze neza tugomba gukora gusa nanone nubwo tutavuga turi free twishimye bivuze ko akazi kadakomeza n'ubundi hari abakora nabi muri gukora ubungubu kandi turi muri karantini ariko turimo turakora so ntabwo rero nta bitandukanye cyane n'umuziki abahanzi Tanzania bwinshi barasohora indirimbo nshyashya n'abanyarwanda bari kuzisohora hanze ari indirimbo nshyashya nyinshi cyane z'abahanzi urumva rero nanjye naje muri uwo mubare nyine bagomba gusohora indirimbo mbona ko nkwiye kwiha abantu bitagendeye ngo nuko wenda turi muri karantini nabonye nta mpamvu zo kuba nabitinya EDOUCE ni iyihe nama waha abanyarwanda muri iki gihe cya COVID-19 abantu benshi bariho mu buryo butandukanye n'uko babagaho ni iyihe nama ubaha muri iki gihe abanyarwanda nyine ni uko bubashishikariza gukomeza nyine kubahiriza ingamba za leta kuguma mu rugo tukaguma mu rugo ndetse tukaraba intoki zacu kenshi cyane gashoboka tukirinda kugendagenda ingendo zitari ngombwa gusurana urumva buri minsi ntabwo byemewe noneho ko nahangaha harimo emetwe irimo kabisa no kwirinda dore nanjye aho tukaba turi hose nitwohereza ingamba za leta kugira ngo turusheho nyine kwirinda no kurengera amagara yacu kuko ni icyorezo nyine tubona ko gifite ingufu nyinshi kandi gihangayikishije isi yose so ni ugusabwa nyine kuba mu rugo no gukurikiza ingamba zose dusabwa nk'abanyarwanda kugira ngo turusheho kwirinda
kabisa birumvikana Educe nawe ari muri gahunda ya leta naye ndi muri gahunda ya leta cyane gahunda ya leta ukindirimbo nziza nayumvise nayirebye Merci beaucoup. Ariko Colombe sinababwiye ko Colombe afite igitekerezo. Colombe n'abakanibira ariko ya kuri Instagram. Uriya mwana n'isibo. Instagram u following itwa John. Umuhedi mu kuri Instagram uraza kuvugana. Aha Educe. Reka twifurize umugoroba mwiza ariko nubundi nyuma irandirimba igomba gucamo ndetse n'abantu bakomeze bayisabe kubitangaza makuru bitandukanye dore ko usanga ariyo ndirimbo muri no minsi isohotse. Educe reka tubwire abantu bibutse Instagram bibutse hose YouTube kugira abantu bajye banayirebe ari abantu baba bari kuri TV ariko oya no kujyaho bakanareba n'isaba ni support. Bakareba ariho ni zindi nzizi. Support babamaye bagakora subscribe kuri yanjye nitwa Educe. Mani official kabisa channel yanje Instagram by Educe Softman Facebook Educe Softman na Twitter hose ni Educe Softman kabisa hose bajyo bakurebe yego all right ariko ara ka cliff mwana aragashag nabonye buri cyatu da stock ze twa twarabije Educe aka na kabaga kabisa ka lito na kabage aya mafaranga bimeze bite ibintu byose rega no gutegura no guheba se guheba ije se no gutegura ishaka ikintu ushobora no guheba Educe kuko kagura ngahe banda aka ga staff because akurangira ngo yabuze aka tarana aka kandi hano kabisa nabona kaguriye hano nako harutuno nyine ushobora kubona kabana wenda kutubona afi bebe eba haba ari miki se bro aha ngari mu tuntu nyine tubwirinze arimo gapfukamunwa eh ruva santa taiza nayiriba ne bako ka bag na santa taiza nize ko ya ni gift mushuti wanjye yampaye ubatize yarayinyereje ambwira ati bro ndabizi kuko ndakwifunga karanga babo mbeze neza kara kanu rero mbonye ntago umuntu yapfa kuvugamo ibintu n'ishyize bya Educe biteye ubwoba ntago twapfa kubivamo gusa ni keza ba ni keza kabisa ni shere ariko bara nuko abantu batanabizi buriya blazer ni mu bantu bamwe bagira ibintu byiza bajya banabimenya yo publicité yo publicité ko yenda yigukoreye tunushaka inyishye kabisa ugomba gushyira aka watch keza chain nziza ariko ikintu gihari nuko buri gikintu keza turagishima bro ako kantu kabisa aho gushatse wakanka dora wenda byanagira namutanga gift ariko namutanga gift nzagushaka nayitanga wa next time abantu bikunda ari bo badatanga gift niba baguhaye gift kuyihundi nta kimwe musaka reka maze nkaryo wa grife ni batugenjoyinge wana nta muntu dufite nta message dufite ibaza Educe kugira ngo tumusezerere kuri uno mugoroba dukomeze twenjoyinge n'indirimbo irandirimbo ni nziza abantu ariko kenshi abantu bari no hanze ndizera abantu wenda batabasha kuvuga Educe bari kurega banzi nyarwanda urumva ama message menshi tubona bavuga ko ntago bababona ntago bari active no minsi mujye live kuri za Instagram mujye live kuri za YouTube zanyu kuko zibari zanyu ikindi internet murayifite cyane kumubaza so nicyo cyo social media ko akenshi twagakwiye kuba abahanzi bari kuzikoresha muri iyi minsi bari kutwereka ubuzima barimo niyo yaba ari kuri IG cyangwa utagiye live tubwire uri mpugiye mu biki uri muri practice dukeneye kubakurikirana ariko abahanzi harabura iki n'iki ntabwo ari bose ariko abenshi ntabwo turi kubabona kandi ari cyo gihe twakabaye tubabona tukamenya ko muhari ariko mbona hari ababikora bagakora n'ama ya barahari ya kabisa n'ama concert live karimira abantu nanjye ndabikora njye live nkaba naganiriza abafana banjye n'ama interview menshi muri n'abantu tugakora live kuri Instagram so urumva rero ku giti cyanjye ndabikora wenda n'abandi nabo bazi kwikubita gake bazi kwikubita gake mbese nta gihe ujya ugira abantu batubona nta gihe ugira uvuga ati iki gihe mba ndiho abantu bakazajya I'm following. Kameze nka valise ugomba gushyiramo umuzigo tuka
akerekana umuntu ugira amafaranga y'abantu ukiramo amafaranga. Urumva ubwo mukobwa ushyizemo agacaje aho ngaho kugira ngo nugera hano. N'agafaranga ni iki? Tumwe dukeya twa transport. Ndaza kukubaza icyo kibazo nanone cya social media ushize twariho tubivuga hamwe n'abantu b'inararibonye mu muziki, ariko umuhanzi muri iki gihe cya social media usanga hari abantu niba ari ba manager cyangwa ba nyira account kuri YouTube cyangwa iki, ugasanga niba umuntu mwavuganye account social media ziraza kumuhemba, nawe ukeneye kubonaho abahanzi bungukira he mu buryo bwa social media bijyanye n'amafaranga. Nubu tuvuge wowe EDOUCE Softman ufite YouTube channel yawe EDOUCE Softman official BTN TV, tukakubwira ko live concert ugiye gukora turi bunyuze kuri channel yacu, ukumva we ntuyigireho access kandi ni talent yawe gukoresha ni bande yawe energy wowe icyo kibazo kabisa ndakemeye ya urabyumva wenda bibenda ari waryo bwa concert cyangwa se event runaka yose ngiye gukora wenda bikamwe kwica kuri channel yanjye. Urumva tugomba kuvugana ni business, ni marketing ngiye gukorera, ngiye kugaragaza ibikorwa byawe ni business, ugomba kuvugana amafaranga ukayama. Ariko wenda nk'ibi yaravuze byo ko wenda like waba ufite YouTube channel tukaba twakorana interview, sinzi niba ari byo. Ya ni ibintu nk'ibyo bijyanye n'ibikorwa byawe nk'umuhanzi niwe wakabaye ubigiramo income wenda twumve, ariko usanga abantu benshi bari kunigana bavuga ko abahanzi batari gufatwa nk'uko bakabaye bafatwa ubivuga wita ikintu akenshi nuko tukunda kuvuga ngo industry yacu iracyubaka ibije byose turabyakira turacyubaka dukeneye ko abantu bamenya ibikorwa byacu sometimes turabyakira kuko yes tugenda kabantu nyine bamenya ko umuziki wacu hari ugiye kuvuga ngo ndishuze umuntu wese washatse kudukora n'ikintu kuri YouTube channel yiwe, nkeka ko icyo gihe sinzi ko ibintu byagenda nyine ntabwo waba uri muri business, hari ibyo wakira kuko nawe ubona ko ubikeneye. Nshobora kuba bavuga ni Blaze afite channel nziza, mbona tuganiriye abantu bakabona ko twaganiriye wenda ryo ushobora kumfasha mu kazi kanjye kubona ko ngukeneye. Nanone hari igihe nshobora kuvuga ati ibintu byawe rero tubikorere iwanjye kuko ugiye kungurisha. Kandi impamvu ngize kino kibazo hari iki igihe kigeze kugaragaraho bavuga ko wenda abahanzi na bamwe bakora cyangwa se bo mu bitangazamakuru batumvikana ho rumwe, avuga niba ngukeneye ndi umuhanzi urabyemera, ariko njye ninjya nunkenera bizagaragara ntago hariho ubufatanye bungana iki. Niyo mpamvu ubusanga abahanzi hamwe nyine iyo akiri hasi yumva ko atarabona public nini iri bukurikirana ibyo bintu byo bintu bona to be honest ibyo byabaye byinshi YouTube channel zabaye nyinshi kandi zose zirinjiza of course. Urumva abanyirazo bafite ukuntu babona agafaranga kandi usanga we muhanzi wagaragayeho nta kintu wabonye cyane nta cyo baguhaye, kuko ariko hari n'imitwe tubikora kugira wenda twamamaza ibikorwa byacu ako byamara kwamamara bakugira tukababwira bajye batwibuka bavuga ati musaza waramfashije bana rero dusangira agafanta ibintu byagenze neza. Tukomozaho kuri ku cya kintu cya za nararibonye uri ku munsi dutumira afata ku mavuta na DJ Dialo wenda agakomozaho ukuntu. Ariko ikintu gihari ni uko umuhanzi EDOUCE urabona uri umuhanzi umaze ugiye kumara hafi imyaka icumi muri game, urumvuza aho bipfira uzi n'aho bikundira, ariko abahanzi benshi baregwa ko ngo iyo mwakoze mugatera imbere ngo mufata abanyamakuru nk'aho ari nka ya Yesu imamaze kwihanaguza yatose ukajugunya. Ntabwo ariko njye mbibona bro, kubera unabivuga sinzi wenda kuko abahanzi ntabwo ari abamanager bacu, abanyamakuru ntabwo ari abamanager bacu. Ni abantu dufatanya mu kazi kugira ngo twese tuzuzanye, kuko urimo kubona udafite umuhanzi hari akazi katagenda neza, nanjye ntagufite ibyinshi byakwangirika, twese turafatanya kugira ngo tuzuzanye. Kabisa ibi nzamuye nkagera aho ngera buri yose mpamvu respect mu baramfashije n'abatumye wenda abantu bamenya impano yanjye bamenya ko nanjye nshobora gukora neza. Akenshi wenda hari igihe kigeraho like wenda umwe muri mwe akaba busy usanga wenda wa mubano ya kwagora muvugana kwabagaho kwa buri munsi wenda ntabwo biri ko bikimeze, wenda ukabifata nko kwiyemera cyangwa kwizamura, ariko ahindi se ko mbibona njyewe. Gusa nuko ikiba kiriho ntabwo nanone ntukishimire gufasha umuntu ngo natere imbere, mufasha atere imbere agire step runaka agera wiyindi, kuko n'umufasha natere imbere ntacyo uzabona urakorera. Urumva ntabwo gutera imbere k'umuhanzi kuvuze ko umunyamakuru ahita ahinduka zera imbere, oya ahubwo imyumvire ya bamwe na bamwe sinzi ko bose ariko babifata. EDOUCE reka wenda urumva wowe nk'umuhanzi hari ukuntu uri kubikora nk'aho
experience ufite uwo bitwara neza ariko iyo ni proof ihari uwo musore umugabo wabitubwiye yanatweretse ko ahubwo rimwe nahamagara n'umuhanzi yamuhamagara mureba cyabaye ikibazo bikagaragara nk'aho ni ukuvuga ngo uyu muhanzi akiri upcoming akiri kuzamuka abakeneye abantu benshi iyo gukeneye abayumva ko nyine ushobora kumukorera byose sinzi ahantu bihera ariko njyewe uburyo nabyumvisemo yavugaga ko iyo azamutse akagira icyo ageraho waramufashije cyangwa utaramufashije nabyo birashoboka ugasanga nawe ageze ku rwego yumva ko ugomba kumuza nyine like ari wowe umukeneye buse wenda kandi nkumva njyewe ahubwo wenda sinzi n'icyo gitekerezo cyanjye abantu babiri bari muri music cyangwa se music industry bose ni inkingi ebyiri zifatanya cyane mu gufatanya umwe niyika akazi n'inkingi nizajya hasi kandi bitera ubwoba wa wundi ukiri hasi kavuga ati niba ari uko bimeze nange wa munyamakuru ndamuteraho ariko nanone njyewe indi point wenda ishini shobora kongera kuri ibyo ngibyo binaterwa nanone n'ukuntu wenda ububanye n'umuhanzi niba mwarabanye wenda muri nk'abajama musangira ibyo mufite byose igihe kikagera wenda yamara ko gafata wenda mahara mwahuriraga mugasangira agacupa mukamutakirahurira uyu mudage ashobora kuba yarabonye abandi bantu badage nta gakinikazi urumva ariko niba wenda abanzi waramuremye yuko muri gukora mwese muri ku kazi ari ni muntu uhise akora comment nawe umuntu ari umuntu uyisagarura ya uburyo afata ku mavuta yabivuze neza kuko urumva shobe bari bari kwikurikira reka tube tumuritse EDOUCE oya si na big deal ubundi ahanini ibikorwa byiza birifugira so njye numva ko bitana kabaye beef niba umuhanzi azamutse waramufashije support yawe okay warakoze ahubwo keep pushing kugira ngo yawe cyangwa kuko ntago nanone babazwa ko ubafashije yateye imbere ahubwo byakunezeza no nawe n'umutima wo kureka ndetse afite azavuga ati nyamara blaze igeze kumfasha kabisa sibyo ibyo ubona bada umuntu ukabona ashimiye nk'umuntu wamufashije kumugura nk'imodoka njye nkeka ko ariyo experience ugomba kuba dufite ukareka ndetse umuntu wagufashije igihe runaka wamara kubona umaze kuba successful ukavuga ati blaze mane kangwe gift imeze neza kuko aho ngeze hari ibyo nabwo wakoze hari uruhare bifite mu rukomeye cyane ukaba wamushimira muri ubwo buryo ariko ntitubyite niba uyu mutipe twarasangiraga se tukaba tugisangira ubu suko abona ko yamaze kugera ngewe n'icyaho ngaho ntitubifate gutyo muri iyo mboni kuko iyo bimeze gutyo bigaragara ko nyine byatewe n'umubano n'uko mwashatse kubana ntabwo mwabanye nk'abantu barimo kazi kabisa mwabonye nk'abantu nyine b'inshuti ariko iyo ubanye n'umukaji mu nshuti cyane hari igihe ibintu bigeraho bigahinduka nabo baba biza akazi kakaba kenshi iyo utakimubonera umwanya nk'uwo wamubonyeraga hari igihe avuga ati uyu mutipe yasigaye anyemeraho uyu mutipe yabaye umusitari nta gishaka kunyikoza kubera ko wowe ntabwo wabifataga nk'umuntu uri gufasha kugira ngo agire aho azigira wabifataga nk'umuntu muzagumana ubuzima bwose uretse ko njyewe numva ko ibintu burya birahinduka n'umwana agera igihe akava kwa nyina cyane so ibintu byakabaye professional kurusha uko twumva ko byakabaye byaba ubujama cyose bikibira erega hari n'igihe ibintu biri professional by the time yo kono kana bibaye noneho n'ubucama bunarenze ariko iyo ugiye kubifata nk'aho umuntu wenda uri kuva uryi we cyagasariki wawe niho bipfira ukumva ko ibintu ko wowe ubyifuza ariko byagenda uya no wowe fasha umuntu utitaye ngejo ngo bizagenda nibyo je niko mbyumva kora ibyo usabwa tu kora ibyo usabwa byawe kora ibyo usabwa byawe ibintu birekerera nibyo kabisa EDOUCE reka ngushimire ebana wakoze kabisa kwitabira ni iminsi biba bitoroshye kuza niki nawe urabyumva gusa nitugukenera cyase nuza n'indi project ebana turi hano kubwawe kabisa reka turebe akarimbo ka EDOUCE reka turebe akarimbo ka EDOUCE yakise nagiyeho igiyeho Colombe nawe buragiye kujya ikina nubwo ikina live ari kuri Instagram ikina muri Instagram umvisha ari sawa wese kujya n'urukundo kwishimira ikibazo kabisa hanjye none uriya kagufasha muri ibintu nawe bitumanye kintu buri kaba kari kubafasha uriya mwana agiye gutumanya nk'ibintu bya uriya mwana yamukunze ariko birumvikana kandi ku mwana kabisa reka twihute cyane turi akarimbo ka EDOUCE Softman yakise ngo nahitamo akarimbo ke gashasha kasotse ku munsi wo kuwa kabiri ni kuwa kabiri nibwo yageze kuri YouTube abantu benshi baranayireba kabisa kuko ubu ngo biteye amabengeza nayo kuri YouTube bimeze nk'amagambo ari mu ndirimbo reka tukarebe duhite tugaruka tubifuriza umugoroba mwiza kuri BTN TV
Alright, reka tubifurize rero umugoroba mwiza na karimbo keza ka EDOUCE. Mukomeze mukareba bibari gushyigikira nyine umuhanzi wanyu w'umunyarwanda aho kureba kanyaga kandi imaze amezi atandatu. Urumva ko bari ikibazo. Kizana nuko ntabwo turi kuyibahatira ngo mwirebe kuko ari umunyarwanda. Nuko ari indirimbo nziza ifite amashusho meza. Byose wakwifuza mu ndirimbo e Rwanda birimo nge neme. Eh, ndirimbo ni bon man, ni bon. Colombie ndirimbo rero umva gute wowe as a DJ. Ngiye kugira indirimbo yubahiriza igihugu cya Colombie. Alright, reka rero tubifurize umugoroba mwiza ahantu hose muherere, Mani bamugisha kuko twabanye iki gihe. Turi kumwe ku munsi w'ejo, ejo bari umuziki mwinshi amagambo bari makeya cyane. Bateze fly. Eh, urabateze? Ndayibateze. Umunsi w'ejo ndaho bateze. Ejo ni umunsi wa gatanu. Tizimara, nshuti zanjye. Club muzihorere. Tubari mu twihorere. Saa kumi n'ebyiri. Tukubyina. Tukumva indirimbo. Tubari turafunze kandi uzabe wambaye neza, uzambare neza, si ukuvuga ngo nukwitegura, si ukuvuga nibyiruka wambaye neza nk'umuntu ugiye kubyina. Kabisa, nukuvuga ngo hari abantu basigaye babyuka, abatipe banjye kabisa b'abasore basigaye babyuka bagahita bajya kuri BMW ngo bakifotora, barangiza bagahita bagenda bakavanamo imyenda bakarya bakongera bakaryama. Uriya ngo situwasiyo mwebwe muzakora iki, muzabyuke mukarabe, muhite mwambara fresh, muhite mureba BTNTV tayari twibyine. Turi kumwe ku munsi w'ejo rero mugire umugoroba mwiza.